Mwaramutse neza mwe mwese mukunda IM Sport TV nizere ko ibitotsi byaraye bigenze neza ndatse n'abazindukiye ku kazi nizere ko akazi kari kugenda gakorwa mu buryo bwiza kandi bunogeye ndetse n'abari kumwe cyayi ubwo ndavuga abandi cyane cyane b'abanyeshuri bari mu biruhuko bitewe n'uburyo baje nyine bakagira ikiruhuko kiri prolonge kubera ko bazongera gusubira mu masomo mu kwa cyenda ari nako mugati mukomeze kwihangana nako nanone nkomeze kwihanganisha abantu bari rusizirega ntabwo ibintu byoroshye iyo tumaze iminsi twebwe tugenda ariko bo bari muri lockdown ntabwo ari ibintu byoroshye ku bantu bamwe na bamwe rwose ni ibintu twagiye tubona bitugora natwe twagiye tubitambukamo ya na makuru y'imikino ne Eric Dinyo nk'ibisanzwe reka tubagezeho muri kano kanya makuru y'imikino ajya atandukanye muri ekipe ya Rayon Sport bigenda bivuga byo bigenda bivuka ibishya buri munsi bigenda bivuka ibishya buri munsi ni amakuru y'imikino ajya atandukanye twagiye tugarukaho muri kino cy'umweru kubijyanye na ekipe ya Rayon Sport ariko uyu munsi ndagira ngo tugaruke ku kiganiro Munyakazi Sadat president wa ekipe ya Rayon Sport waratsinze akanama k'ubujurire ka Ferwafa nyine komite ya Ferwafa ishinzwe iby'ubujurire yarayitsinze bitewe n'uburyo nyine ngo bari bamureze bakamuhagarika amezi atandatu ariko Sadat Munyakazi akajurira ariko biza kurangira batsinze byanarangiye atsindiye muri RGB ubu Munyakazi Sadat ni perezida wa ekipe ya Rayon Sport mu buryo bwemewe n'amategeko ahantu hose ubwo na bya bihano nyine abantu baravuga ngo Sadat ngo yahagaritswe amezi atandatu ngo tumukureho ngo tumusimbuze undi ya nabagira ngo nyine ubu mwese mwemere musenyera umugozi umwe kugira ngo mwubake ekipe kuko nawe avuga ko intandaro cyangwa icyo ateganya intego ye ni ukubaka ekipe kandi ubumwe bw'abarebe bikongera bukagaruka mu mitima ya bose reka tugaruke rero ku kiganiro uwo bita Munyakazi Sadat agiranye na Radio Rwanda mu kanya gashize ubwo yatangazaga uburyo ekipe imeze ndetse n'ejo hazaza ha ekipe mu byo Munyakazi Sadat avuze ko basinyishije abakinnyi batanu bashya kandi bakomeye bamenyereye shampiyona mu Rwanda ubwo n'abakinnyi batanu bakomeye anavuga ko hari abakinnyi rwose babiri basigaye mu byo basigaye bagomba gusinyishwa kandi vuba kandi yuko kigomeza kubibanga na kuzagera munsi tuzamurikira bare yo ekipe yabo gusa icyo nabizeza ni uko abakinnyi twasinyishije ni abakinnyi bamenyereye shampiyona harimo abanyarwanda harimo abanyamahanga ariko wenda kuvuga ngo ni kanaka ko uyu munsi byaba bitugoye abatekereza yuko wenda ari abana twasinyishije nk'uko amakuru yagiye abivuga nibyo koko dufite gahunda yo kudevelopa abana ariko mu bakinnyi twasinyishije ni abakinnyi bamenyereye shampiyona ni abakinnyi batuye bakina n'abana tuzazamura tuzabasinyisha kugira ngo bakorane imyitozo n'abakuru ndetse tubatize hirya no hino kugira ngo bazamure urwego ariko muri rusange abakinnyi dufite ni abakinnyi batuye bamenyereye shampiyona twavuga ko ari amazina akomeye nongereho ndetse cyane hano muri shampiyona yacu nk'uko Rayon Sport abafana babo babyifuza ibyo byari ibyifuzo by'abafana ariko nk'ubuyobozi tuba tugomba kugira uko dufata ibyemezo ntabwo kuba umukinnyi ufite izina aricyo cyonyine kiba gihagije kugira ngo umuntu ukwite ahubwo wowe ureba icyo umukeneyeho n'aho umukeneye ndetse ukareba n'icyo azagufasha gusa icyo nzi ni uko n'ubundi muri ayo mazina bavuga n'ubundi amazina azabonekamo tubamenyerewe hanyuma perezida icyo umuntu yakwibaza ayo mazina koko ukurikije nubwo mutarashyira hanze ukurikije ayo mazina urabona ari amazina koko azasimbura ayagiye ku buryo muri uno mwaka ugiye kuzaho imikino ari ekipe Rayon Sport umuntu yakwitega muri ayo makipe azabahangana ibikombe cyangwa se ni abakinnyi bizasaba ko hazamo gutegura hanyuma ibyo bikombe bigatekerezwa nyuma oya gahunda dufite ni gahunda yo guhatanira ibikombe nk'ibisanzwe Rayon Sport ni ekipe ihatanira ibikombe abakinnyi rero twasinyishije ni abakinnyi tubona ko bashobora kutugeza ku bikombe ariko kubera ya gahunda yacu yo kudevelopa abana abo bana abo tuzazamura uyu mwaka bagera kuri batandatu tuzabohereza mu maekipe dufitanye umubano kugira ngo tubatizemo babe bazamura urwego babe bamenyera shampiyona babe bagira imikino myinshi mu maguru yabo bityo igihe kizaba ariko batuyemenyereza shampiyona hanyuma politiki ya Rayon Sport izaba iteye gute mu mwaka utaha imikino aravuga ko Rayon Sport izaba yubakiye ku bakiri bato bagasubiramo bakavuga ko ari nabyo mwamaze gutangaza nibyo koko Rayon Sport y'abana nk'uko abakiri babayo bari ku imyega babivuga cyangwa n'ibihuha
Ese na vuga nuko Rayon Sports atari ikipe yo gukinisha abana, ntabwo iyo mvuze umwana ubwo ni umuntu ufite munsi y'imyaka 17 cyangwa n'umunani ahari, si mpamya yuko mu bakinnyi tumaze gukinisha cyangwa tuzakoresha umwaka ushize umwaka utaha wa shampiyona, nta muntu uzaba uri munsi y'imyaka 18. Abavuga yuko rero tuzakinisha abana ni ababyumva nabi, ariko gahunda dufite yo kudevelopa abana dufite uko twayiteguye. Hari abazajya bakorera mu ekipe yacu y'abana, ariko hari n'abo tuzazamura tukabanza kubacisha mu mashampiyona, muri shampiyona, ariko twabatije ama ekipe tujya dutizanya abakinnyi kugira ngo bazamure urwego. Abo bana rero dufite kuzabakoresha mu gihe kiri imbere, ariko muri shampiyona y'umwaka utaha nahamya yuko tuzakoresha abakinnyi batoya bamenyereye shampiyona, bavanzemo n'abakiri batoya ariko batari munsi y'imyaka 18 na 20, b'abana bafite imyaka 22 n'ubundi kandi tuwe tubafite. Yego. Hanyuma tugiye gukinisha abana. Tugana ku musozo, hari inzego zituzuye mu buyobozi bwa Rayon Sports kubera ibibazo mwari mumazemo iminsi, hari abeguye, hari n'ababasabiye kwegura, hari ni byinshi cyane byo nta nubwo nshaka kubigaruraho cyane, ariko izo nzego zituzuye Rayon Sports izakora gute ifite inzego nyinshi zituzuye zitanavuga rumwe? Ubwo nakijyanira n'ikirebana n'inteko rusange. N'inteko rusange ikijyanye n'inzego zituzuye cyo ndumva hari ntazi zituzuye izo ari zo, kuko Rayon Sports ifite komite nyobozi. Komite nyobozi kandi abayigize bose barimo wari weguye umunyamabanga mukuru, twaraganiriye dusanga uyu mwanya atari umwanya wo gutakaza ingufu, ahubwo ari umwanya wo kugira ngo dushyire hamwe dukomeze urugendo. Mu zindi nzego rero, yaba komite ngenzuzi, yaba ya komite nkemurampaka, ndumva nta muntu weguyemo. Nizo nzego zigize Rayon Sports, wenda amakomisiyo anyuranye, komisiyo y'imyinjirize, komisiyo ya disipuline, abantu nabo barimo. Wenda ku cyo ugarutseho cyo kuvuga ko hari abasabye kwegura, hari abasabye kugira gute, aka kanya icyo turimo kureba ni ukubaka Rayon Sports irambye, ikorera hamwe, ishaka ko abantu bose bakorera hamwe. Uwo murongo twifuza ko abantu bose bawujyamo bagakorera hamwe, nta wigize undi ku ruhande, ariko ubwo bitabuza yuko n'ubuyobozi bibaye ngombwa ko bufata ibyemezo bishobora kubifata. Ku kijyanye rero n'inteko rusange, inteko rusange ya Rayon Sports igera ku iteganywa muri sitati yayo, aka kanya rero komite nyobozi izicara irebe ikikurikizanyije n'amategeko, tumenye igihe cy'iyo nteko rusange hazabera, ariko ibyo ni ibintu tudafite muri iri janse. Hanyuma haranavuga umwuka utari mwiza mu bafana, hari yemwe n'ababakuriye abafana na za fan club dusanzwe tuzi ko zifite umwanya munini mu buzima bwa Rayon Sports, bakunze kumvikanisha ijwi ryabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko badashyigikiye komite iriho. Murakorana gute n'abo bantu kugira ngo nk'uko muyivuga mwubake Rayon Sports ifite umurongo ufatika inatanga icyizere, kuko byaba ari ikintu gikomeye ko izo ntego muzigeraho mu gihe n'urwo ruhare rw'abo bayobozi abafana mutarufitemo? Cya mbere tugomba kwemera nk'aho cya mbere ni uko Rayon Sports iri hejuru y'abantu ku giti cyabo. Rayon Sports ni institution iri hejuru y'umuntu ku giti cye cyangwa y'abantu ku giti cyabo. Abantu gutanga ibitekerezo byabo ibyo ntabwo twabitindaho, n'uburenganzira bwabo, ariko gushyira hamwe kugira ngo abantu bakore nazo ni inshingano za buri wese kugira ngo ibintu byose bigende neza. Abatari gushyira hamwe wenda atari byo, ubwo wenda baza bafite undi murongo bazagenderamo. Ikindi kandi nagira ngo ekwisite cyangwa se nsobanure ni uko abavuga ibyo ngibyo wenda ni abantu bafite ibitekerezo byabo, kandi wenda bafite icyo bashingiraho cy'ukuri cyangwa atari ukuri, ariko icyo tuzi 100% ni uko ari abantu batari benshi. Tuzagerageza kugarura mu murongo twifuza gukomeza kugenderamo kugira ngo twubake Rayon Sports, kuko icyo dushaka ni uko abantu bahamwe, atari ukuba hamwe mu bibi, ahubwo ari ukuba hamwe
mu kubaka no gushyira hamwe ekipe yacu kugira ngo itere imbere. Ubwo rero buri wese afite inshingano ze, komite nyobozi ifite inshingano zinareba abo bakuri abafana, zinareba abantu banyuranye bo muri Rayon Sports. Ubwo izo nshingano zacu tuzakomeza kuzuzuza, tunasaba yuko icyambere ari uko abantu bajya hamwe, ariko utazemera ko abantu bajya hamwe kugira ngo bubake, ubwo tuzamureka afata inzira ye. Ariko natwe icyo twifuza cy'ibanze ni uko abantu bakorera hamwe. Mu gusoza bwana Sadati, ni ubuhe butumwa rero mwaha abariyo? Ni benshi muri iki gihugu, bamwe batangiye gucika intege, abandi bari muri uwo mujyo wanyu, abandi bakavuga bati hakwimpinduka mu buyobozi, ntabwo umwuka wari mwiza muri ino minsi. Wenda nenda kukibangikanya n'icy'abaterankunga, nacyo ugire uki kivugaho, kuko Rayon byanze bikunze igomba kubaho ku bufatanye n'abaterankunga byamye bimeze. Byo bihagaze gute? Munasoze mugira ubutumwa mugenera abariyo babateze amatwi kuri radio. Reka dutange ubutumwa ku bariyo, tuvuga tuti birakwiriye yuko nk'abariyo dushyira hamwe. Ibyo duciyemo biduhaye inyigisho nyinshi, buri wese ntazagira utere undi buye cyangwa ngo amutunge urutoki, kuko buri wese yenda afite icyo atakoze kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Icyangombwa rero ni amasomo twakuramo kugira ngo ibyo byose bitwigishe, bizatubere inyigisho mu gihe kiri imbere kugira ngo bitazongera. Icyo nicyo cy'ibanze. Icya kabiri ni uko abantu tugomba gushyira hamwe, tugakorera hamwe, tugakorera mu mucyo no mu kuri nk'uko twabyemeje. Abantu tukumva ko ibibazo iyo bije nta muntu wakagombye gutera undi ibuye cyangwa ngo amutunge urutoki, kuko Rayon Sports Association nta wifiteho ububasha kurusha undi. Buri wese aba avuga ikitagenda neza, ariko anashake cyangwa anatanga umuti w'igituma bigenda neza. Niba hari inkunga atanga ayitange, niba hari ibitekerezo atanga bitange kugira ngo ibintu bigende neza. Abantu rero dushyire hamwe, dukorere hamwe. Ku bijyanye n'abaterankunga, navuga yuko nibyo tuba dufite abaterankunga kandi tuzakomeza kuganira nabo. Birumvikana ko ibihe tuvuyemo bya Covid cyangwa tukinarimo ntabwo byoroheye buri muntu wese, hari ibyo tuzaganira n'abo baterankunga kugira ngo tugire ibyo twumvikanaho cyangwa se tugire imikoranire, tunoze imikorere n'imikoranire. Ariko abo baterankunga ntabwo babura, ndetse nahamya yuko bazaniyongera cyangwa se tuzagumana n'abo twari dufite mu gihe kiri imbere. Nicyo nashakaga kubaza, muzagumana umuterankunga mwari mufite, ibiganiro bigeze he? Bo, icyo ngicyo iyo ibiganiro nyine bikiri ibiganiro ntabwo nakubwira ngo bigeze aha n'aha. Ariko igihe bizarangirira tuzababwira ikivuyemo. Twizera yuko ari ikizavamo cyose impande zombi zizacyakira neza. Ariko icyo nahamya ni uko aka kanya abaterankunga banyuranye turimo kuganira n'umuterankunga mukuru, hari ibiganiro birimo kuba mu buryo bunyuranye. Ok, murakoze cyane Munyakazi Sadati, tubifurize umunsi mwiza. Mu byo rero turi guteraho imboni cyangwa ahantu turi kureba kure, ni uko uwo bita Munyakazi Sadate nubwo yabiciye ku ruhande, ariko ibiri kuvugwa ni uko uwo bita Hakizimana Muhadjiri rwose kuri miliyoni zisaga 15 baba bari kumvikana, kuko azagera mu Rwanda ejo bundi rwose, baba bari kumvikana kugira ngo abe yabasinyira umwaka umwe, ariko bamuhe miliyoni 15 cash. Muhadjiri Hakizimana arababwira ati gye nimumereze cash aho ngaho ku meza, nzasinye yose ahari, apana ibyo kumbwira ngo murambi bicenge ejo muzongere mu migice. Nicyo kintu navuga ngo kiri kubura, kiri kunanirana muri negotiation yabo. Ariko ibihari ni uko nyine Hakizimana Muhadjiri rwose agomba gusesekara i Kigali, asinya umukono ku masezerano na ekipe ya Rayon Sports, dore yuko abanze ajye nawe mu kato, kubera ko umuntu uri kuva hanze wese ari kubanza akajya mu kato k'iminsi 14-15, gutyo banze amupime barebe ko Dubai n'ubundi yari ari niho haturutse icyorezo cyane ku Banyarwanda, niho twagiye tubona abantu bose bagendaga bandura ariho babaga baturutse. Noneho barebe ko Hakizimana Muhadjiri nta kibazo afite mu bijyanye na Covid, ubundi rwose ibiganiro na ekipe ya Rayon Sports birarimbanyije. Muri abo bakinnyi babiri Munyakazi Sadate yanze kuvuga, uwo bita Sarpongo Michel, biravugwa ko bagiranye ibiganiro rwihishwa basaba n'imbabazi, maze uwo bita Sarpongo Michel rero muri abo bakinnyi babiri bakomeye nawe rwose yaba arimo. Mumbwire namwe iyo atake yaba irimo Sarpongo Michel, irimo uwo bita Hakizimana Muhadjiri, ni mama yako. Numva ko ni atake yaba iryoshye cyane n'ubusatirizi bwa buryoshye ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports. Kandi Munyakazi Sadate akomeza avuga ko bo intego yabo ikiri yayindi ari yo gutwara ibikombe, ngo bya bintu byo kuvuga
kuvuga ngo bazakinisha abana byari byavuzwe cyane mu itangazamakuru twa twagiye tugarukaho, ahubwo ngo academy kabo cyangwa abana babo nuko ngo bazabazamura bakabatiza mu yandi ma equipe yo mu Rwanda, ubundi umwaka utaha cyane n'indi myaka ibiri imbere bakagenda babagarura muri equipe ya Rayon Sport, gusa ngo baracyari mu ma equipe ahatanira igikombe nkuko byari byagiye bivugwa n'umundi. Nago byari gushoboka kuri equipe nka Rayon Sport, equipe y'ubucuruzi, equipe ibayeho kubera abafana cyangwa abaterankunga, nago byari gupfa gukunda kugira ngo utware kugira ngo uyizane ikindi nta gikombe hatanira. Urumva ko ni ibintu biryoheye amatwi y'abakunzi ba equipe ya Rayon Sport ndetse n'abayobozi bayo muri rusange, urumva ko bagarutse mu ruhando rwo guhatanira ibikombe, kandi birwanda kari ibintu bishoboka niba barasinyisha abakinnyi batanu bucece bwose bashya. Urumva ko no gusinyisha abakinnyi babiri bari kugenda bavuga ari bo bonyine ba Sarupongo ndetse na Mwaji, binavuga ko Kakure Mugeni Fabrice nawe ashobora kugaruka muri no equipe. Urumva ko ni ibintu bibiri biryoshye, ubwo ni ikintu ibintu bibiri byo gusinyisha ndetse nabi byo guhatanira igikombe, ni ibintu bibiri biryoshye ku bakunzi ba equipe ya Rayon Sport. Reka tujye ku yindi case rero. Yindi case ni ya Kiza Hussein. Kiza Hussein aratabaza atakamba avuga ati ese abandi ko babahembye, nge ntago ndi umukinnyi wa equipe ya Rayon Sport. Kiza Hussein uri mu gihugu cy'u Burundi yaravuze ati banke babahemberaho no mu gihugu cy'u Burundi rahara, ati nagiye kuri konte sanga hariho zero ku mushahara wa kandi akazi nanjye nagakoranya n'abandi, ati nagiye Burundi sabye uruhushya, nagiye Burundi sabye abantu bose ba Rayon Sport bamenyesheje ko ngiye gukemura akabazo kari familia, ariko biza kurangira batamembye. Ati ndavugana na perezida nibagira icyo bansubiza, navugana n'uwo ariwe wese muri equipe ya Rayon Sport nkabona batere hagati muri ginyo, nkibaza niba ntari umukinnyi wabo bikancanga. Ati rwose ibintu birakomeye rwose, ubwo rero n'uwo bita Kiza Hussein ari kugenda ataka nawe avuga ati umushahara wanjye nta kintu na kimwe ndabonaho. Ya nayo makuru twa dufite kuri uno munsi, mukomeze kugira ibihe byiza.